Aho kuguha abagore bose wifuza, icupa ukarivaho, no kuguha inzoga zose wifuza, abagore ukabavaho, wahitamo iki? Abagore nkabavaho. Ah. Umugore nawe ko aryoha hamwe, ariko n'icupa riraryoha wa mugabo. Ntacyo ni ukuvuga aho ngaho rwose, wenda akanyama ko nakareka kuko nkunda akaboga pe, ariko icupa n'umugore bana ni ikibazo rwose kindi. Ugize Imana ubonye aho usindira iwanyu. Kuko buriya mu rugo ndasinda, ngasinda uko nshaka, nkarara ndirimba bukarinda buke. Uti? Ariko hariya si yatuye, uraririmba gato uri gukangura abakire, ngo abakire uri gutuma bataryama. Ikintu maze kubona muri ibi bintu by'amafilime, umuntu asigaye abona udufaranga yagura ka kamera k'ibihumbi bingahe, ebana akaza yabyimbye ngo nawe ngo ni umunyamakuru. None njye hari ubunyamakuru bumbaza nkabona ahubwo ntibuzi no kubaza, wakabaza ahubwo ukabona karamwaraguritse kandi ngo ni akanyamakuru. Abantu bihaye itangazamakuru bari kwigurishwa twa kamera ngo ni abanyamakuru. Ibyo ngibyo wenda tubiteho. Oya, njye ndabiyamye. Urabona zino toilet za original. Izi nshya, izi zigezweho. Izi Zo zigezweho. kwicaraho. Baravuga ngo za toilette zimeze nk'isafuriya ni icyungu se? Bose bari nyamucyungu. Dusoza na videwo z'icyumweru mu byazengurutse ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ehe, yaka ngo iki? None se nzapfa ejo, wowe ntabwo uzapfa, uzuma se? Uri igiti se bazakubazamo imbaho? Jamais de tout, jamais de tout, il ne faut pas jongler avec moi. Chaque jour, every month. What did you just say? Chaque jour, buri munsi. Ba wa munyamakuru. Yego, ndakumva yaka mwana we. Kambanze nkubwire neza, njyewe ndi umusazi, navuye indera karaheza. Aha. Noneho njyewe ndabikubwira n'umuringano na za liboma. Liboma ni umusazi, njyewe ni umusazi original, tout de tout de tout, ngana za liboma, libomangu kebana. Yaka. Yeah. Wagwan. What? Wagwan. Nguye. Wagwan, wagwan man. What is the problem? Wagwan ni mu kinyajyamayika, iyo bakubwiye ngo wagwan bakubwira ati, iyo bavuze ngo wagwan ni nko kuvuga ngo bitese. Warwana. Wagwan. Warwana. Warwana. Okay, you need to fight. Ariko wa mukobwa usa n'amakara niyo usanga yatumbye, wanamusuhuza akakureba nabi, akakureba uko ashaka. Ariko uzareba umukobwa mwiza ufite taille, w'inzobe gake, ufite taille iri correct, yimubwe dada waramutse, thank you, waramutse neza. Usanga abakobwa beza nta bwirasi bagira, ahubwo ababi nibo biyemera. Umukobwa usa n'amakara ugasanga ari kukwirata. Mbese urabona njyewe ntari umusore mwiza? Ni umusitari. Umusitari wahe? Umusitari. Wahehe se? Okay, reba, ndi umusitari. Umusitari wambara ibyo? Ndi umukarateka, iyi ni ceinture noire. Buriya ukundanye nanjye nta n'umuntu wagukoraho, hagize ugukoraho nahita murya urama wa shikakato contre sokoto na kamayigeri nkagashiramo. Kwanza ukundeba Ndumva uri gutya, umusitari. Bebe. Pe, uri umusitari. Bebe, wambabara ukankunda, usa na Bikira Mariya, utemba itoto. Antuka vraiment, mu bakobwa Imana yaremye kuri iyi si, wewe yarakwitondeye. Ni izina ry'Imana, nubwo wankubita ka bizu gusa. Kabizu basi ntukame ku munwa, ugakubite hano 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 kutama. Ndumva wararenze ubusitari, ahubwo wabaye ubusazi. Genda ujye gushaka abasazi bagenzi bawe, njye ntunyure. Kureba, hari abantu b'abanyabyaha, noneho hari abo bazanye ejo bagiye kwiba mu rugo rw'umupolisi, imana baranamukubita n'abasizeyo. Tekereza abasambo b'iki gihe batinyuka no kujya kwiba mu rugo rw'umupolisi. Noneho njye nasanzeyo nawe bamuzanye muri icyo gitondo, yamennye ibirahure by'abantu. Bahise, cyakora bahise babajyana igikondo mu nzererezi, bashobora no kuzajya iwawe. Bakwakiriye gute nk'umuntu bazi, cyangwa wasanze batakuzi? Oya, nasanze banzi. Cyakora kuba umusitari ni byiza. Nasanze abapolisi bose banzi, ngo yaka, ngo yaka, bakajya bankubita n'imiyaga ati nkajya kwihagarika. Kandi ubundi bajya kwihagarika mu gitondo na nimugoroba. Nta byo kuvuga ngo niba ushaka kunyara ngo urahita ujya kunyara, reka da. Nushaka winyareho, ibyo birakureba. Nari niba ngo wariye, ngo watumye, ngo ushaka kujya kunya, oya, barinya ku masaha. Maze gusinda mba nshwanye na manager, ariko ebana yarankubise biri sérieux. Burya ntugakine n'umuntu ukurusha amafaranga. Faranga ni musema kweli, umuntu aragukubita akanagufungisha. Ugiye gukwiza iki nk'umunani? Ntangira kuzana za sokoto zawe, ubu ngira gutya ngo imbavu wazituritse. Umuhatari, ebana bahise bantwika inshyi ziri sérieux. Ariko eba bari bazi n'abakobwa bari noneho bazi ngo ndi umukarateka wanjye, ndaseba. Uzi kwiyaminiya ngo uri umuhatari, bakagukubita, noneho ugasebera imbere y'amabebi sha. Nari nabiyemeye ngo ndi ceinture noire, ncika amazi, ndanafunga. Ubwo bamaze gukubita inshyi wabigenje uteye aka? Kimwe umunani, ndi kubona inyenyeri gusa. Bari bagukubita abantu ukajya ubona inyenyeri, nta nyenyeri zihari. Yaka, ufite indirimbo nshya, ndashaka udukubita acapella. Ni indirimbo yitwa Gatarina. Udukubita acapella. Katarina bebe suga kumabyo waritsinga Gatarina, Katarina chérie kito. Ya, dukubita acapella gatoya. Nanjye nyitangira ukansetsa, ugatuma nseka. Dukubita acapella, acapella. N'umuhanzi bizavamo. Dublash yaka yaka mwana yaka. What did you just say? Yaka yaka mwana yaka, eh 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 eh, oui. We, duha acapella gatoya, Yaka. Indirimbo nayiririmbye nasinze. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Ninde wayanditse? Sinzi aho harya wayandikishirije. Yesu. Ni indirimbo. Ko Yaka yari yambaye. Umva, ni nziza. Ah, nari nambaye, ko nari nambaye wa Yakaba muntu. afite Reka. umugore. Nawe icyuki kiri muri iyo video, icyuki turi kuyibyinana, kobwa ufite buno rwose. Nk'irya mawe. Ongera ndenze. Uhuriye. Umukobwa arusha amabuno gwedi. What did you just say? Umukobwa arusha amabuno gwedi. Mabuni. Arusha mabuno. Yakihane ko gukunda amabuno, aribaze ko ari kuvugira. Noneho umukobwa ibuno yararikaraze muri iyo video. Reka da. Umukobwa ibuno yararikaraze muri iyo video. Reka da. Se mufate ku ngufu muri video koko. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Wagira ngo bari bamuteguye. Nari Numva ngo ibuno namuteguye. yarikaragaga rwose abishaka, ubona ko afite courage. Nanjye ndazenguruka kano kaguru ndagacumbagirana. Uretse icyo kibazo cyaje kubaho ntesha umutekano muke, ko nanjye hari igihe natesheje umutekano muke. Ibaze kubyuka saa 9 uri kuririmba ahantu hatuye abantu b'abayobozi begeranye, Kuki uburirimba? Ni abana inzoga? b'abazungu. N'ubusazi. Nabyukaga ndi kuririmba nasinze. Uraryama ntizikuvemo. Hari umumama yahagaze muri etaje hejuru, undi hasi, ndamubwira ngo watubabara tukaryama gute, watubabara tugasinzira. Ndamubwira jya ntabwo ndi ngutera nyoko. What did you just say? Jya ntabwo ndi ngutera nyoko. Ndamubwira jya ntabwo ndi ngutera nyoko, niko namubwiye.